Reka mbifurize amahoro y'Imana mwese abadukurikira. Uyu ni umwanya ngiye kubagezaho itangazo rigenewe abakristo bo mu itorero ADEPR. Bushingiye ku ngingo ya 32 agaka ka 90 yo mu mategeko shingiro y'itorero rya Pentecote ry'u Rwanda ADEPR, bushingiye ku mwanzuro w'inama nkuru y'abashumba y'itorero rya Pentecote ry'u Rwanda ADEPR yateranye ku wa 11 z'ukwa kabiri 2026, ubuyobozi bw'itorero ADEPR buramenyesha abanyetorero ko urwego rwa paruwasi rwavuguruwe bitewe no guhuza amatorero hagamijwe gufasha abanyetorero kugera ku ntego n'icyerekezo by'itorero ADEPR, bitewe n'ifungwa ry'insengero zaryo nyinshi guhera muri 2024 no mu rwego rwo kubahiriza amabwiriza agenga imiryango ishingiye ku myemerere, bityo paruwasi ziteye mu buryo bukurikira. Izina rya paruwasi: paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Gasabo, icyicaro cya paruwasi ni ku itorero rya Remera. Paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Kicukiro, icyicaro cya paruwasi ni ku itorero rya Gatenga. Paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Nyarugenge, icyicaro cya paruwasi ni ku itorero rya Nyarugenge. Paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Gisagara, icyicaro cya paruwasi ni ku itorero rya Gisagara. Paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Huye, icyicaro cya paruwasi ni ku itorero rya Taba. Paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Kamonyi, icyicaro cya paruwasi ni ku itorero rya Gihinga. Paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Muhanga, icyicaro cya paruwasi ni ku itorero rya Muhanga. Paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Nyamagabe, icyicaro cya paruwasi kiri ku itorero rya Sumba. Paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Nyanza, icyicaro cya paruwasi ni ku itorero rya Nyanza. Paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Nyaruguru, icyicaro cya paruwasi ni ku itorero rya Kibeho. Paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Ruhango, icyicaro cya paruwasi ni ku itorero rya Ruhango. Paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Karongi, icyicaro cya paruwasi kiri ku itorero rya Gacaca. Paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Ngororero, icyicaro cya paruwasi kiri ku itorero rya Ngororero. Paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Nyabihu, icyicaro cya paruwasi kiri ku itorero rya Jenda. Paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Nyamasheke, icyicaro cya paruwasi kiri ku itorero rya Cyazo. Paruwasi y'itorero rya ADEPR mu karere ka Rubavu, icyicaro cya paruwasi kiri ku itorero rya Gisenyi. Paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Rusizi, icyicaro cya paruwasi kiri ku itorero rya Gihundwe. Paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Rutsiro, icyicaro cya paruwasi kiri ku itorero rya Gihinga. Paruwasi y'itorero rya ADEPR mu karere ka Burera, icyicaro cya paruwasi kiri ku itorero rya Gihinga. Paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Gakenke, icyicaro cya paruwasi kiri ku itorero rya Gakenke. Paruwasi y'itorero rya ADEPR mu karere ka Gicumbi, icyicaro cya paruwasi kiri ku itorero rya Byumba. Paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Musanze, icyicaro cya paruwasi kiri ku itorero rya Muhoza. Paruwasi y'itorero rya ADEPR mu karere ka Rulindo, icyicaro cya paruwasi kiri ku itorero rya Tumba. Paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Bugesera, icyicaro cya paruwasi kiri ku itorero rya Nyamata. Paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Gatsibo, icyicaro cya paruwasi kiri ku itorero rya Kiramuruzi. Paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Ngoma, icyicaro cya paruwasi kiri ku itorero rya Kibungo. Paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Nyagatare, icyicaro cya paruwasi kiri ku itorero rya Nyagatare. Naho paruwasi y'itorero ADEPR mu karere ka Rwamagana, icyicaro cya paruwasi kiri ku itorero rya Rwamagana.
Gusa ushobora kuba uri kwibaza impamvu tutigeze twumva paruwase z'itorero ADEPR mu karere ka Kirehe ndetse n'akarere ka Kayonza, ariko impamvu ni uko hari habayemo kwibeshya muri iri tangazo. Gusa ababishinzwe baraza kudutangariza mu gihe kitarambiranye paruwase z'itorero ADEPR mu karere ka Kayonza ndetse na Kirehe, kugira ngo abayoboke b'itorero ADEPR bo muri utu turere nabo bamenye paruwase zabo aho ziherereye. Icyitonderwa rero, buri paruwase ihuza amatorero yose n'ibindi bikorwa by'itorero ADEPR muri ako karere. Bikorewe i Kigali ku wa 13 z'ukwa kabiri 2026. Uwashyize umukono kuri iri tangazo ni Rev Pasteur Ndayizeye Isayi, umuvugizi w'itorero ADEPR.